abaturanyi ba nyakwigendera bavuga ko uyu muryango warasanzwe ubanye mu mahoro, cyakora ngo bamaze kumva ikinamico ku munsi w'ejo nibwo Innocent yabwiye umugore we ko agiye kumwica amushinja kumuca inyuma n'umuturanyi we witwa Gifaru, nawe agahita yica ngo bakajyana nk'uko uyu mwana w'ikinege babyaranye bibwiye abaturanyi. Ako gakobwa rero niko katanze amakuru kavuga yuko ubundi ngo babanje ngo kugirana ikibazo ngo cyaho baryamaga, ariko birangira ngo isagize umujinya none ngo abwira nyina ngo niyicere ku gatebe ukuntu ahantu ngo amwice ngo namara kumwica ngo nawe ngo yice. Ariko umwana avuga ari umuntu ucisha make cyane ngo yicaye ku gatebe amubwira ati wambabariye wambabariye urampora iki, birangira rero ngo yamukubise agafundi mu mutwe umwana yabirebaga. Nuko none umwana nyina abonye ko yishe nyina, umwana nawe ngo yagerageje gutumbuka agenda ajya gutabaza abantu baje rero ngo basanga nawe yamaze kwirukaniye nde ari we so umwana nyina we yamaze kwimanika mu mugosi abumva n'inkinamico, amaze kumva inkinamico umugabo we rero ngo aratangira ngo aramubwira ngo ubu ngubu ngo ndashaka ngo ko tuzahwana ngo kubera ko ngo witwa ngo Gifaru ngo yagucyuye. Noneho umugore aramubwira tese ko nta muntu wancyuye umugabo wanjye uragira ngo bigende ute, ngo uko byagenda kose rero ngo none ndakwica akunda aramubwira ati ndakwica se uranyica umpora iki gusinsha kura mugabo ngo ngazongera gucyura ngo ndashaka duhana ngaramwica. Twahigereye twageze dusanga yamwishe, amaze kumwica nawe ari yicaye ishyiramo akagozi, amaze kwishyiramo akagozi nawe ahera kwapfa. Yuko ubundi batangiye inkinamico irangiye, inkinamico yarangiye irangiye burya noneho umugabo nubwo yavugaga ngo inzu yanjye ngo igiye guturwamo ngo n'indaya zawe, arubwira umugore ngo niyicare ku ntebe, umugore yicara ku ntebe, yicaye ku ntebe agiye kumwica umugore ngo ati mbabarira, umugore abasha kwisobanura, umugabo yanga kumwubabarira nubwo afataga agasuka kari gahari twanakabonye arakamukubita. Cyakora abaturanyi bavuga ko Innocent yari afite uburwayi bwo mu mutwe, dore ko yigeze no gufungwa muri 2003 afungurwa mu barwayi, kuva icyo gihe ngo yakomeje kwitwara nk'umuntu udasanzwe. Urutse kuko umugabo we n'ubundi yarasanzwe ari umusazi nk'uko babivuze ari muri prison, icyatumye ataha yisigaga umwanda mu bandi ba prisoniye. Ubwo rero bitewe barushya cyane n'ubusazi bwe bwabiteye ari umuntu udasanzwe usa n'utuzuye neza mu mutwe. Kubera yuko yigeze anafungwa mu myaka ya 2003 ararekurwa, arekurwa ku kibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, ntiyamwemere. N'umwana yari avuze ko atazajya ku ishuri ngo atazagira umukubita umwana afite umwana umwe, uwo mukobwa nakubwiye urugeze mu myaka 12 ntiyegeze ya mu ishuri kubera ko si yamukumira avuga ngo atazagira umwarimu umukubitira umwana ngo bakabipfa. Uburenganzira bwinshi ubona yabumuzaga cyane, yamuzaga no gusura umuryango ndetse n'umuryango wamusura akavuga ngo niyagira umuryango uzagusura nzabimena ndetse mbakubitane. Byaturutse ku burwayi bwo mu mutwe, kubera yuko nawe ubwe twateguraga kujyayo kumusura umugore akatubwira ati reka reka ntimwakandagire kuko yaravuze yuko agize umuntu uhagera yamwica. Ubwo rero ni ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, yari afite uburwayi bwo mu mutwe. Umupenzi na Risisi yobora akarere ka Nyamasheke avuga ko aba bombi bitabye Imana, cyakora ngo bicaye ko ari umugabo wishe umugore nawe agahita yiyahura, gusa iperereza riracyakomeje. Hari amakuru nyine yatanzwe n'ubuyobozi bw'umudugudu, nibwo twayamenye, atanzwe n'umuyobozi w'umudugudu avuga ko umugabo witwa Rukaniende Innocent uri mu kigero cy'imyaka 64 yishe umugore we witwa Nyirambarushimana Stephanie we uri mu kigero cy'imyaka 51, akavuga ko yakoresheje isuka yamukubise mu mutwe, ariko bigakekwa ko nawe bakavuga yuko yahi amaze kubona mwishe yahise yiyahura bakoresheje umugozi, ariko ibindi byo umuntu yakonfirima tutegereje ko biza kuva mu iperereza ari mu bugenzacyaha buri gukorwa. Imirambo y'abanyakwigendera yahise ijyanwa mu bitaro bya Bushenge gukorerwa isuzuma mbere y'uko ishyingurwa. Akiman Ernest, BTN TV mu murenge wa Shangi mu karere ka Nyamasheke. Nyuma yo gutemwa yarantemye, yamaze kuntema zegitifara araza baramuhamagara wa kagari aje arambaza ngo ninde wantemye. Uyu mukecu yitwa Nyirandarubukeye Donata wo mu kagari ka Nyiranzi mu murenge wa Gishubi ho mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo Rwanda, aha ari gusobanura akarengane yakorewe na Habiyambere ushaka ngo kumuryoza ubutaka bwe ngo aho byaje no kugeraho ngo amutema ukuboko nk'uko abisobanura. Kuri aka kaboko bitangira kugira ngo anteme, nagiye gukura imyumbati yaho nari nahingaga mu isambu yaho ntuye, ubwo ngiye araza
witwa Habiyambere Sestini araza aranyirukanka nango butaka nubwo yaguze ndamubaza ngo so butaka wabuguze ryari ko mbutuyemo nkaba mbukoreyemo igihe kirekire yahise aza ubwo ndagenda nshaka umukuru w'umudugudu ndabimubwira bimubwira umukuru w'umudugudu arambwa ati namuhagaritse no ku giti cyamboka agiye kugikubitiraho umwana amubwira ko azakurega akagaragaza uwo baguze ubwo butaka akomeza asobanura akarengane ke anemeza ko ubutabera yahawe bucagase yabanje gukora imyigaragambyo atema insina atema ibiti byamboka birimo byose ndahunga njya mu gasozi ndamenangana mba hano kwa marume hano hakurya yibweye nyuma yo gutemwa yarantemye amaze kuntema zegitifa araza baramuhamagara wakagari aje arambaza ngo ninde wantemye noneho nje ku karere zigitifa kagara kavango nibyo mbeshya karengane nsobanurirwa nuko nta buyobozi bwigeze bunyakira bakanahi dosiye yashinguriye no mu rukiko twigeze tuburana nta nabumwe kuva ku mudugudu nta na kimwe no ku kagari hose no ku murenge yongeyeho baranyirukana bampindiye nk'umuntu w'umusazi mu cyifuzo cye asaba inzego z'ubuyobozi zirebwa n'iki kibazo gukurikirana agahabwa ubutabera ibutare nabayeyo amezi abiri umwo muntu ngo yafunzwe iminsi itandatu simbizi gena amazi y'amwazi abiri namaze kuza ngarutse barambwira ngo idosiye ngo yashyingwe ku buryo bwemewe n'amategeko ndifuza ko narenganurwa nkarenganurwa n'ubuyobozi nkarenganurwa bakandenganura bakareba umuntu wankoreye cyaha agafungwa none akazagaragaza ibimenyetso byamufunguje ibyo ari byo nkiri kwa muganga yeze ubwo twateguraga iyi nkuru tutarasubizwa ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara buzagira icyo butangaza ku cyifuzo cya Nyirandarubukeye n'umurongo ikibazo cye cyahawe iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha Jean-Vie Kamanzi BTN TV mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda aba hanuko uyu munsi nago nagaruwo kuryama ahubwo n'umunsi w'abakundanye so rero nukwirinda kugira ngo kwa 11 hatazagira ibindi bibazo bibaho ngo ni ibihe bibazo bizamufata 11 inda zitateganyijwe indwara zitandukanye ibintu byinshi ugomba kuganira nabo ukabaha nyine urukundo bashaka nyine n'urukundo ruvuga kuryama hari aba banabikeneye abatabiheruka bavuga kimwe umutuku umukara ibara ryiganje cyane mu myambaro mu mujyi wa Kigali ndetse n'amaduka yatamirijwe abacuruzi bavuga ko bamaze gushyira kwigabanyuka ku bicuruzwa byabo mu rwego rwo kugira ngo hizihizwe umunsi ngaruka mwaka wahariwe abakundanye ibizwi nka Saint Valentin mu ndimi z'amahanga umunsi ni umunsi w'abakundanye umunsi w'umunezero ku bantu bakundanye kandi utandukanye n'indi minsi yose mbese tuba dusanzwe dukora kano kazi twagabanyije n'ibisanzwe ntago nta birenze twagiye turenzaho wenda turi kurenzaho nka bibiri cyangwa wenda bitanu nta birenze mbega dukurikije ibice aya ntabwo byiyongereye ukurikije uburyo iyi mbese uyu munsi ukurikije uko bushimishije ntabwo byiyongereye ntabwo twabipanitse cyane iduka ryacu ryitwa Bebe Rafiki rikaba rikorera hano mu mujyi wa Kigali by'umwihariko kuri uyu munsi wa Saint Valentin dufite dushaka kwifatanya na bagenzi bacu bizihiza uyu munsi mukuru wa Saint Valentin kuba ni umunsi w'abantu bakundanyeho twebwe nk'iduka ryacu kubarigana uyu munsi twifuje yuko twabakora 5% ku muntu uri bubashe kuhagera aje gushaka icyo yaho umukunzi we birarangirana n'uyu munsi cyangwa hari igihe runaka cyagenwe birarangirana ni ukuvuga ngo nyirizina umunsi mukuru ni uyu munsi nyine biratangira mu gihe cya 4 kugeza ku isaha ya 12:30 umuntu uri butugane muri ayo masaha turamukora 5% kugeza n'uyu munsi wenyine urebye muri rusange ibicuruzwa twibandaho cyane ni parfum nziza z'iburaya wazibonye hari produit cosmetique zijyanye wenda kenshi na kenshi dukunda twari turi ku gice cyo ku mutwe abadefiriza abashaka amavuta meza yo mu mutwe amaverne meza asanzwe amamashini ushobora kuba ukeneye kugura n'umukunzi wawe imashini yo kwiyogoshesha hari ibintu byinshi harimo udufirigo babikamo amavuta yo kwisiga kugira ngo amavuta akomeze agire ubuziranenge
muri make ukeneye impano nziza y'umunsi yatugana hari ama telefone yajya kuri price risanzwe yagabanyutse 10%. Tubwiye nk'urugero ushatse nko gutungura umukunzi wawe ushaka kuduhamagara uri hanze cyangwa uri mu Rwanda tukaba twamugutungurira. Ya niyo Saint Valentin yemewe gute kubera yuko nyine buryo umuntu ajya mu rukundo ari uko yabanje kugira gute ushyirakana imbere y'umupira yari uko n'ubundi no ku minsi itari Saint Valentin abakobwa baterwa inda ntabwo twakumva yuko bigenda uko ari uko nyine umunsi wa Saint Valentin wabaye. Bamwe mu bakobwa bagira inama abakobwa bagenzi babo kwitwararika ku munsi nk'uyu ngo mu rwego rwo kwirinda inda baterwa mu buryo butunguranye. Oya, ubutumwa nabaha ni uko uyu munsi ntabwo ari uwo kuryama ahubwo ni umunsi w'abakundanye. So rero ni ukwirinda, kugira ngo mu kwa 11 hatazagira ibindi bibazo bibaho. Ubwo ni ibihe bibazo bizaba mu kwa 11? Inda zitateganyijwe, indwara zitandukanye, ibintu byinshi. Ya, birashoboka kuko abakobwa dukunda ibintu byiza nk'ibingibi nk'indabo n'iki. Umuhungu rero ashobora kugushukisha indabo kandi zitanahenze, ugasanga aguteye inda, aguteye indwara zitandukanye. So birashoboka cyane kandi aba yabikoreye abantu benshi. So umukunzi yego ndamufite. Uyu mukunzi wamuteganyirije iki kuri uyu munsi? Muteganyirije ibintu byiza n'ibanga, ni surprise. Ugomba kuganira nabo ukabaha nyine urukundo bashaka nyine. Nuko urukundo ruvuga kuryamana? Hari ababa banabikeneye n'abatabiheruka bavuga kineke. Umukunzi se wowe? Ndamufite. Urateganya kumuhira? Ndamugurira ikanzu, ndanazicuruza, ndamuhamiza izo ashaka arihitiramo. Uyu munsi ni umuntu ufatwa nk'udasanzwe hagati y'abakundana mu gihe haba hizihizwa umunsi ngarukamwaka wa Mutagatifu Valentin wari umupadiri ndetse akaza no kunyongwa. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papa. Ubu Saint Valentin wabibonye cya?